inkuru ikomeje kuvugisha abantu benshi muri Afrika y'Iburasirazuba, ni inkuru yababaje benshi ikanabasigira isomo. Inkuru y'uyu mugore wo mu gihugu cya Kenya wavuze uburyo umugabo we yamutemye ikiganza amuziza ko atabyara, nyuma bajya kwa muganga bagasanga umugabo niwe utabyara. Uyu mugore witwa Mwende yavuze ko nyuma yo kubana n'umugabo we imyaka igera kuri 15 batabyarana, byatumye umugabo we amutema ikiganza amuziza ko atamubyarira umwana n'umwe kandi bamaranye imyaka myinshi. Umugabo wabo bajya umugabo we bajya kubana bivugwa ko yari mwiza ndetse ko bombi babanye bari mu rukundo, bityo biyemeza kubana nk'umugore n'umugabo nk'uko iyi nkuru ibivuga. Nk'uko raporo ibivuga ngo bamwe mu baturage baho uyu mugore ndetse n'umugabo we bari batuye babonye ibyabaye, aho umugabo yari afite umujinya wo kumara igihe kinini nta mwana, bityo agahita afata umwanzuro wo gutema ikiganza cy'umugore we akoresheje umuhoro. Icyakora abaturanyi b'uyu mugabo bakimara kumenya amakuru ko umugabo yatemye umugore we ikiganza, bahise baza aho ngaho maze bakubita umugabo w'uyu mugore bamugira indembe, kugera ubwo abashinzwe umutekano bo muri ako gace baje bakabyivangamo bagakiza uyu mugabo. Uyu mugore witwa Mwende n'umugabo we bahise bajyanwa ku bitaro maze muganga asanga umugabo niwe ufite ikibazo cyo kutabyara, ahubwo umugore we abyara nta kibazo. Umugabo w'uyu mugore witwa Stefan Ngila kuri ubu arwariye mu bitaro cyane ko yakubiswe yagizwe indembe ndetse acungishijwe ijisho, bategereje ko azanzamuka maze akajyanwa imbere y'urukiko agahanirwa ibyaha yakoze harimo icyo gutema ikiganza cy'umugore we. Nimwe mu nkuru yavugishije abantu benshi bagiye bagaruka kuri uno mugabo ndetse banasaba yuko abantu bajya babanza gutekereza mbere yuko bafata umwanzuro ukomeye cyane. Dore comment yawe, uhita unakora subscribe hano niba utarakora subscribe kuri Abuwiz TV.